ndabasuhuje ikomeje kuba n'ubundi MT22 Music ikomeje kubitaho ndetse no kubakunda kandi yishimira uburyo mwakira ibyo tubagezaho, mbabwira ngo nta rindi yerekwa dufite, nta yindi mpano dufite uretse gucuranga ndetse no kwiha abandi. Wese ubaho akunda umuziki, ariko twamenye ko habuze uburyo bwo kugira ngo mwige umuziki mu buryo kandi bwiza ndetse busobanutse kandi bunonosoye. Rero ndahari cyane ndetse n'abandi bagenzi banjye bigisha umuziki mu bitandukanye ndetse no mu gihugu, ndetse n'abarimu n'ubundi bari muri MT22 Music Band bakomeje kubitaho. N'ukuri turahari cyane abafite passion yo kubigisha ibijyanye n'umuziki nk'uko mubyifuza mwese. Rero uyu munsi ndashaka ko twiga ku bintu bijyanye na tekinike. Burya ni imbarutso ikomeye, ni inkingi ikomeye cyane mu micurangire. Urugero, umuntu ashobora gucuranga nk'akantu bene ubwo buntu buba hagati ya kode n'indi babwita tekinike mu rurimi rwumvikana kenshi. Ngira ngo kuba kurikiye amasomo nagiye mbereka categories z'amasomo atandukanye muri muzike, harimo amakode, harimo gucuranga indirimbo zikumvikana nk'ibi byo twakoraga improvisation, hari ibyo bita ibiraro, sibyo, harimo n'ibi urugero hagati ya do na fa, sibyo. Umva ko harugayemo hagati y'amanota n'andi. Tugiye kureba noneho uburyo dushobora kwiga nibura tekinike imwe. Tugiye kureba hagati ya re na sol ndetse na ra. Urugero, ndetse na sol, re ndetse na ra, sibyo. Cyakora kwitonze rwose, sibyo. Imyitozo ya mbere nabahaye ni iyi, murayibuka. Curanga umurya rimwe kuvuga kabiri. Nabahaye iyo myitozo niyo tugiye guheraho. Abatarayize musubire inyuma murebe, ariko kandi ushobora no gufatiraho nta kibazo. Curanga umurya rimwe ukavuga inshuro ebyiri, sibyo. Narayibahaye, sibyo. Gucuranga urekuye wakanda umurya ukavuga kandi utawucuranze aha ngaha. Noneho ukabikora mu mirya 7 yawe yose. Noneho urangije, noneho ukawukanda, wawurekura ukavuga, sibyo. Okay, tubanze ibya mbere, ka kabiri, sibyo. Ibyo bintu bikora neza, urabona ko ubu uri muri position rero n'ubu nta kibazo. Ugakoresha urutoki rwa kabiri, zamura. Ibintu bibiri nabahaye: kuwucuranga urekuye ukanda ukavuga, no kuwucuranga uwukanze wawurekura ukavuga, sibyo. Ni ibintu bibiri nabahaye. Uretse tugiye kubyaza umusaruro, sibyo.
byinshi urashobora gukora, ariko tugiye ko ngiye mwumva akantu ngiye kubaha. Noneho okay, umurya wa kane kuri fret ya kane, twawukanze twese. Umurya wa kane kuri fret ya kane, noneho umurya wa kane n'ubundi kuri fret ya kabiri. Wayibonye? Ubwo ni subiremo. Noneho iyo uje kuri fret ya kabiri n'ubundi ku murya wa kane, ahangaha haza pati yo gucuranga ukawurekura. Noneho wayibonye? Urumva ko umucuranze kandi utavuze nawe ucuranze hano. Do ngiye kurekura kandi uvuge. Wow, sibyo? Kimenyereze. None iyo urangije ngibi ujya ku murya wa gatanu ukawucuranga utawufashe, urangiza ukagira ukawukanda kuri fret ya kabiri n'ubundi umurya wa gatanu niwo mvuga. Urumva ko uvuze, sibyo? Okay, tugiye gutangira ahandi. Aho ngo tujya muri code ya re immediately. Sibyo? Okay, izi zose wazibonye, cyane njye nsubiremo nitonze. Umurya wa kane kuri fret ya kane, n'ubundi umurya wa kane kuri fret ya kabiri, ariko nanga ugahita uyugize kuva rimwe, aho ngo wahita haza kurekura ukivugisha utawucurangiye mu kuboko kw'iburyo. Hagahita haza uwa gatanu ukawucuranga utawufashe, then ukawufatira kuri fret ya kabiri ariko utawucuranze. Munya okay, muke okay. Okay, sibyo? Wayibonye? Noneho aho kugira ngo ujye kuri ya re yacu ugahita ujya kuri so. Suramo re, noneho sol. Suramo re, sol. Okay, birumvikana, ngira ngo buri kubyumva. Noneho basura muri re, noneho aho kugira ngo ujye muri ya re twabonye umurya wa kane, ahubwo twajya muri la. Muzi impamvu twavuze ko ratikanda gutya, murabyibuka mwese. Ubundi nyigisha mu buryo butatu nyine, ni ubu ngubu bwa mbere nababwiye impamvu bitewe na melody, mbabwira n'ubu ngubu, sibyo? Ubu nabwo budakungahaye neza, mbabwira n'ubu ngubu. Ubu ngubu nabwo ni ubukene cyane kurenza ubundi kuri iyi si. So ariko kandi ni position zose tugomba kwiga, sibyo? Okay, sol. Urumva ko iyo ugiye muri sol ntabwo ukora kuri uyu murya iyo ushoje, aho kugira ngo ukore, ahubwo utujya muri sol. Ni kimwe na muri la, ugahita muri la, sibyo? Okay,
Okay. 1, 2. Sol. 1, 2. Re. 2. La. Okay. Okay, ibyo bintu ndumva ngira ngo hari byoroshye kandi mwamaze no kubikacinga cyangwa kubifata. Nizere ko bitabakomereye nk'ibindi kuko byoroshye, sibyo? Ubwo abatarabonye imyitozo muyijye hasi, muraza kuyibona hasi, muraza kuyikora. Ngiye kubasigira indi myitozo n'ubundi tuzaza next tukabikora. Muri make ni ugukanda umurya, tubujye wenda duhere kuri fret ya kabiri nubwo wakandireho ushaka, ariko okay, urumva nkaha wawucuranga, sibyo? Urumva ko wivugisha bwa kabiri kandi utawucuranze, sibyo? Na gutya kawuhera hejuru, urabona ko intoki zikanze umurya umwe gusa. Sibyo? Niho hava bya bintu. Yes. Sibyo? Ibyo tuzabijyaho neza, ariko mubanze imyitozo mike kugeza igihe nzaba gitari yose, ariko dukora utuntu duke. Ubwo rwose ndabizi neza ko muzamesha ishema kugira ngo dukore ibyiza.